Uri icyatwa mu bagufite uyu munsi. Reka ndangurure ijwi ryanjye kandi ndaje mvugane namwe rubyiruko rwacu Rwanda rw'ejo, mvuge ibisenya imibiri yanyu ariko turahari ngo tubirwanye. Mvuge iki ndeka iki ko bindenze, kanisanzure nkuvuge rwose, muvuge nitatuye rwose, nshize igihunga nawe mpunga. Ndavuga iyo polisi yacu n'urubyiruko muri rusange, rwa rundi rw'abakoranabushake kubw'iterambere ry'iwacu n'umutekano utemba itoto. Rubyiruko rwacu dukunda cyane, nshimishwa no kubarata mbizihira kuri uyu munsi. Muri ababyeyi banyizihira, muri impano Imana yaduhaye. Iyo mpindukiye nkabareba umutima wanjye uranezerwa, nkatera intambwe mbagana, nawe ati ngwino utete kibondo, nk'uko umunyarwanda yabivuze ukuri. Akabura ntikaboneke ni nyina w'umuntu, bityo rero tubafata nk'ababyeyi. Ndabarata birezi bizira ikizinga, ndavuga iyo polisi yacu n'abakoranabushake, ibyo mutugezaho ni byinshi, nshimishwa no kubarata. Ndavuga utwo turima tw'igikoni hato ngo tuticwa na bwake, mugati iyo sura yanyu nziza, kandi koko ni byiza, isuku igira isoko. Ndavuga ayo mashanyarazi bikanira kwibuka kera tugicana udutodoba ngo ufateho umuyaga utabihuha, ariko ibyo ntibikituranga, dukora ku rukuta bikaka. Nagira inka munyarwanda ibiraje, muba muduhaye gukama yera, namwe rukirangwa iwacu turicara tugacunda duca imigani n'ibindi. Polisi yacu dukunda cyane, rubyiruko rwacu dukunda, iyo tubona abana nkatwe turi ku mashuri dukina cyane, ubona urukundo ari rwose, njye ndabireba nkanezerwa. Nta kindi kineye kuvuga ibi ngibi, n'ubwo bufatanye bwanyu bwo kurinda abangavu bacu inda zitateganyijwe, maze tukiga tukaminuza. Rubyiruko kandi namwe munyemberere mbahanure rwose, nubwo bamwe mu nduta, ariko n'ubundi ngo igi ryahana inyoni bitangana. Bangavu bacu Rwanda rw'ejo, nimumenye guhakana rwose ba bandi babashuka cyane, kuko nta kiguzi ku buzima bwanyu. Ndavuga ayo mandazi na telefoni, amabiju ndetse n'imiringa, amaherena n'imyambaro n'utundi nk'utwo twose tutamesheje agaciro. Ahubwo mucyo twubaha Imana, nituyisanga izaza, nituyibwira izumva, nituyibera abana beza, umurage wacu uzaba mwiza. Ingimbi namwe reka mbabwire, abo bakecuru n'abakambwe babashukisha utwo tuntu twose ngo babasambanye bitari ngombwa, nimubahakanire batangiza ubuzima bwanyu. Ndagira inama buri wese kandi nizere ko munyumva rwose, uwumva yumvishe ngabwirwa benshi akumva beneyo. Mvuge nkomeje rwose, polisi yacu nziza turabakunda cyane, nimukomeze umurego, nimucike intege, aho biri ngombwa tuzabafasha dutangira amakuru ku gihe. Ndabona mwese musa n'abatuje, ko mbona moze hasi nkabibutsa ibuye, isura yanyu ndabona ikeye, murasa mwese na bene Imana. Ndabona bwenda kwira, dore n'amasaha yagiye, reka acumbikire aha ngaha, tuzasubira ubutaha ngo umwanzi w'ibihe ni amasaha. Yari umusizi usiga bagasigara basigasiye igisigo cye, Vuguziga Shakira. Intara ni y'Iburasirazuba, akarere ni Rwamagana, umurenge ni uwa Gishari, akagari ni Ruhunda, umudugudu ni Nyagakombe. Ni abakangurambaga b'urubyiruko rwa Gishari, Birungi Films Group, YouTube channel ni iyo ngiyo. Nimero kandi ni iyi ngiyi 078 5785 815, 0788 21 6 21, 078 13 94 696. Tuzasubira ubutaha, umwanzi w'ibihe ni amasaha.